Tubabwira inkuru y'abasore bafite imico isa n'iy'ab'iki gihe. Umwe yitwaga Musore Musirimu, undi akitwa Musore Sindeba Kure. Bari beza rwose urebeye inyuma, imigambi myiza mu magambo gusa, bifashe nk'abakire ntacyo batunze, ntibikozaga imirimo yoroheje. Mbe tubabwira inkuru y'abasore bafite imico isa n'iy'ab'iki gihe. Umwe yitwaga Musore Musirimu, undi akitwa Musore Sindeba Kure. Bari beza rwose urebeye inyuma, imigambi myiza mu magambo gusa, bifashe nk'abakire ntacyo batunze, ntibikozaga imirimo yoroheje. Kandi abo basore bari bakwiye icyubahiro, urebye impagari ntiwite ku kamaro kabo, kandi ni byiza mu gutanga inama utabasabye gushyira mu bikorwa. Kandi abo basore bari bakwiye icyubahiro, urebye impagari ntiwite ku kamaro kabo, kandi ni byiza mu gutanga inama utabasabye gushyira mu bikorwa. Abo basore nyuma y'iminsi mike bafite gahunda yo gukora ubukwe, maze babwirana abo barambagije uburyo ari beza badahungukirwa. Musirimu ati ngereka nkubwire ikibasumba ndetse amaso y'inyana, araseka amasaro agaseseka, misaya myiza akaba mwanga mu ruho. Abo basore nyuma y'iminsi mike bafite gahunda yo gukora ubukwe, maze babwirana abo barambagije uburyo ari beza badahungukirwa. Musirimu ati ngereka nkubwire ikibasumba ndetse amaso y'inyana, araseka amasaro agaseseka, misaya myiza akaba mwanga mu ruho. Sindeba kure Tuwangeri twawiremye yavuze korerwa bakaba munsi yo kwandura, nyiramutura atura mu rwuzuye bitabaye ibyo akimuringano. Sindeba kure Tuwangeri twawiremye yavuze korerwa bakaba munsi yo kwandura, nyiramutura atura mu rwuzuye bitabaye ibyo akimuringano. Itegeko ry'umwami ryavugaga riti umuntu wese ugiye gushinga urugo naringanize neza ibyo ku gasozi, hanyuma afata umwanzuro wo kubaka. Ariko aba basore ntabwo babyumva, bishakiye imibereho itabavunye, amaherezo yabo yabaye mabi, yuzuye ubutindi ndetse n'agahinda. Itegeko ry'umwami ryavugaga riti umuntu wese ugiye gushinga urugo naringanize neza ibyo ku gasozi, hanyuma afata umwanzuro wo kubaka. Ariko abo basore ntabwo babyumva, bishakiye imibereho itabavunye, amaherezo yabo yabaye mabi, yuzuye ubutindi ndetse n'agahinda. Ngaho nimwumvire Inama z'umubanyi mwiza inyangamugayo yo kuko bumviye Mukiza, mubanze mushake ubwami bw'Imana nibwo n'ibindi muzabyongererwa. Ngaho nimwumvire Inama z'umubanyi mwiza inyangamugayo. Yo kuko bumviye Umukiza. Mubanze mushake Ubwami bw'Imana, nibwo n'ibindi muzabyongererwa. Amen.